umugabo arankurura ashiramo imbaraga nabwo se wavuye agira iki ashiramo imbaraga noneho ikindi yashizemo nakumbita urusaku rwose umva ndazamura soundi umuntu muzima avugiriza undi nduro atayivuze biterwa n'icyo bagiye kugukora bro njye navuze ati ese iki gisaza kinyanduje sida kineye inda mbese nkatekereza byinshi igisaza kina ati se ko mfitemo miliyoni nawe iyo wumvishe amafaranga tuvuga ati wayemerara umutima urambwira ati gakure umwereke nahise nkakurayo gutyo atari kundeba ajya kumfata kubite njya kumfata kubite umusaza abonye bikaze abonye nyine akabibaza asaka kane agati kari ku njomba noneho ahita ndekuza asa nk'ugira gutya ari kwireba nyine uburyo amaraso ari kuza ku maboko ako kanya umukobwa we yahise aza mbona ngo umukobwa ari kwitwereza umuhungu nta mushaka ntaho bazahurira nashyi ariko we yashaka kumushyiraho nk'ibintu byenda kukunda nsabi ariko tandukanya urukundo nkunda nsabi n'ibindi abakobwa bandi bikoze ntibyabaye kuri sabe sabuze ukuntu bamwandagaje ngo muri hoteli ngo baramufata ari abakobwa yazamuye ari abantu bivugwa ko nuza sabe yabaye muri gahunda zabo kugira ngo zikunde zikemo ariko ukagenda nyine ukarenza ukajya kumusebya ngo ufate hiti reka nongere nkusuhuje cyane wowe dukurikirana kuri Eric TV reka nongere nkubwire ati amahoro y'imana akomeze kubana nawe aho waba uri hose mu ntara enye z'igihugu waba uri hanze waba uri east africa afurika ku mugabane w'uburayi ndetse no mu yindi migabane amerika yo twayikuyemo kuko ibyayo ntabwo birasobanuka nawe ushobora kuba rero uri mu rwanda hano mu ntara enye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengero bwaryo hano no mu mujyi wa kigali gutora byaraye bikiyemo fureshi bimeze neza ndizera ko umutekano ari ijana ku ijana ibyananiye amerika ibyananiye hehe hose u rwanda rwo rukabishobora n'aka kanya umeze fureshi ntiyamingo umeze neza meze neza nanjye se ko meze neza yego imana ibihe umugisha byose imana ibihuze yego oke nawe mu rugo se baraho baraho bameze neza cyangwa baragwagwana yarambye kugwagwana kuri uru rwanda muba mwariye mwajyamye umutekano ari ijana ku ijana twanyweye mbese amata ni yose baduhaye imyaka itanu rero kongera gutegereza perezida akongera akiyamamaza ko batanze mikeya ni mikeya cyane bari gutanga zingahe bari gutanga yenda nka mirongo ine imyaka mirongo ine imyaka afite urayizi imyaka afite urayizi iyo perezida afite ntabwo ndi kuyibuka ntabwo uri kuyibuka hafi mirongo irindwi ushobora kuba uri kubaho ibiri bamuhaye mirongo nubwo yageza zingahe nyuma numva ko byagenda nyine ubwo bamuhaye mirongo nubwo yazageza imyaka zingahe bamuhaye mirongo ine afite bamwe ngo afite mirongo irindwi mirongo irindwi iri kuburaho gatoya ijana na makumyabiri ndakeka ijana na makumyabiri yabivuga orojinari ijana na cumi mbese ubwo wari uri mu biki yari wibagiye imibare ariko muri iki gihe muri ibi binyejana turimo ngo abantu ntabwo tugitekereza ntabwo tugikora imibare iyo umuntu akubwira ikintu ukajya nko kugishakira nyabugogo kandi wibereye ahangaha za masizi erega impamvu ni uko buri wese aba ari gutekereza ikintu cyamubeshaho noneho ibitekerezo bikaba byinshi mu mutwe mbese kera ntabwo batekerezaga ko bari bazimara zose mu mutwe kandi ubu wasanga ugiye gusoza amashuri utazimara erega kera wibuke umukobwa yikiraga mu gikari akaboha akamenya nyine akazi ko mu gikari ariko ubu ngubu ujya kwishakira ubuzima kera bitandukanye na viziyo y'aka kanya hakavamo na bya bindi nyine byo kwicuruza wagiye kwishakira ubuzima si iyo mpamvu buriya wivuga ngo kwicuruza nyine reka nkwereke wari ubizanye neza ibaze nk'umwana mutoya w'umukobwa agiye kwihigira ubuzima sibyo kandi kera wavuze ngo bicaraga mu gikari bakaboha ibiseke bakaboha imisambi bakaboha abahungu bakaboha imitiba bakaboha biriya bibobo by'ibitebo bakaboha ni bakabumba ibibindi bakaboha n'ikira ikibindi ariko ubundi kimaze iki ikibindi kera se si batekagamo urwabya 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 ariya buriya banyweragamo urwabya iki se kandi banyweragamo ibintu by'ibinyampeke nyine nk'ibigwagwa ibigage oya ngira ngo urwabya banyweragamo ibivuzo ahubwo kera bose barabinywa cyangwa barabirya oya barabinywa ibivuzo urwabya kubera ariya ni igicuma baba barasatuye
sibyo bakagikatamo kabiri hakavamo rwabye noneho rwabye rukabafasha kujya ibivuzo cyase kubimwe ariko hari ndibuka kera nyogokuru yararuzanaga narubonaga cyane ariko wakadushiriramo intunza ugwagwa ikigage ubushera rimwe na rimwe n'ibivuzo abo bantu bari bafite ubwo bucuma ibyo biboro nk'ibyo ko baterekeraga we ntabwo yaterekeraga ntabwo wamenya ariko nyine numvaga ngo baraterekeraga abantu ba kera ariko ntabwo nigeze mbimubona mu gusa wabonaga hariya hari icumu hariya hari urwabya icumu rijomba iki icumu se ntabwo urizi ryari riba risongoye ku mutwe rifite uruti no ku kibuno ariko riba risongoye ku mutwe no ku kibuno yego narabibonaga cyane nibyo bindi byo uri kuvuga kera habagaho ibintu byo guterekera hajya kwa kwiruka ni kwiruka kwiruka ngo habaga guterekera no kubandwa ubwo kubandwa nyine biri muri he site kubandwa kubandwa mbaza ari bimeze kimwe no guterekera reka ko dutangiye mubaze muturabivamo tukasata mu izina rya Yesu aho tumubashye reka njye nishimire perezida nyakubahwa Paul Kagame igikorwa yakoze wakibonye cyo abyemereye gutera nose wabonye ko yabishyize mu bikorwa cyane yakoze iki kwanza perezida Paul Kagame rero yabaye intwari ku munyarwanda wamugejeje igitekerezo cyo kujya gusura hariya gusura urwuri haba inka nyinshi mu Bugesera cyangwa haba inka ziwe nyinshi cyane ariko se buriya kuko yafashe bariya abantu gusa kare bajyana akabahereza rirashimwe bura nibo bantu bakoze cyane cyangwa nuko aribo babisabye nuko aribo oya Knowless kubera aho yabisabye ku gitekerezo cye kandi urabizi ko ari umuhanzi noneho nyine ubwo yaramubwiye ati hari n'abandi bahanzi dufatanya muri byose ubwo yasabiye timu yiwe kwanza timu yiwe nabonyemo neringabo mbonamo Kremu umugabo wiwe ariwe kizigenza ariwe bosi wabo ariwe ufite rebo yawe ariko hari haranakomeye ibaze Kremu sibyo gutera Knowless ni umugore we akaba manager we nyine amufasha n'ibindi bintu byinshi bakanarira abana byari hatari nyine noneho nyine akibagezaho byari hatari nyine urumva ko akibagezayo barebye abaririmba bararirimba abaririmbye ninde se abaririmbye oya nabonaga nyine reka twigende bose n'abahanzi buriya baririmbye ni umutima batari wasanga baririmbye kuko ntabwo bavayo n'akaririmbo bashizeho oya baririmbye mbese butera Knowless si umuhanzi nari ngaho si umuhanzi bati niba se sinamubonyemo nawe ni umuhanzi yatsinda ko rikomeye buri wese se bamuhaye igihembo kingana iki cyangwa se bamuhaye ishimwe ingana gute buri wese bamuhaye inka kugira ngo nyine bazijyane nabo zikamwa cyangwa n'ibimasa zirakamwa si inyambo hajya nta kimasa cy'inyambo nk'uko wavuga ngo na mugabo w'umugore ariko nta kimasa cy'inyambo kiba mbese inyambo ni inka y'ingore inyambo nzi ko ari inka z'imbyeyi none ibimasa bakabyita ngo iki ibimasa niba ari inkuku ibintu bijyanye n'inka biba byaratwihishe cyane ariko ndakeka ari inkuku n'ubwoko bw'inka wabimenye mu rugo iwanyu zitariyo zibayo kera inyambo nibwo zahabaga iwanyu n'iwacu zabaga iza kuzirukana oya zagiye zigenda gake gake zirabura ariko si ubungubu uyu muvandimwe yagowe akoze indirimbo y'amatora akaba yarabuze muri ibi bintu by'amatora bitewe na saga nyine yari ibayeho buriya abayeho hate muri iki gihe ni umuntu utaragaragaye kandi ari umuntu wakoze ibintu byinshi kuri uyu muzika buriya ngo ni umuntu wakoze ibintu birenze iby'abandi hano mu gihugu cy'u Rwanda niwe muhanzi wamuritse abahanzi benshi cyane niwe muntu wageze ku muntu utazwi akamenyekana ariko aka kanya nyine ibintu biri kumubaho ugasanga ntabwo ari fureshi kandi n'abanyarwanda nabo bakamutera umugongo wowe wamuvugaho nk'iki cyane cyane nk'umwana muto uba ukeneye guca mu maboko y'abariya bagabo bariya bagabo barakomeye hano mu gihugu nubwo tugera aho bamwe bakaza bakabatuka cyangwa se bakabinyuza no kuri platifomu zacyo ariko dusabye imbabazi sibyo buri wese aba afite ikintu kimurimo umugana niwe wavuze ngo buri kanwa yavuze ngo ukira buri kanwa kako buri wese na mudomo wiwe nyine ngo ni ukumenya ibyiwe buri wese nyine amenya ibyiwe yego nyine wasanga yenda hari kita
cyaragenze neza mu buzima bwe nyine abakobwa muraza nyine hari abakobwa babo niba ari ukuri bamutwikira inda undi araza mutwikira ngo barajyamanye ngo bapanga imishinga yo kubana yagwara muri bariya bihorere ugasanga nyine muma mushaka kwica mu zina y'abantu hari igihe umukobwa abona mugenzi wageze ku iterambere akavuga reka mwishyira izina abo bakobwa bagenda bavuga gutyo ibyo nibyo ngo yaneye inda ngo ibiki byose ngo ni indaya bari abakobwa babeshye ariko se wamungane reka nibaze iki kibazo waba ukundana n'umuntu ijana ku ijana dusubije amaso inyuma ukongera ukagenda ukamutaranga ati yaneye inda cyagiye twarajyamanye ngo cyagiye twari turi muri kirabu amabanga yose twayashyira hanze mukundana cyangwa hari ikindi kiba kiri inyuma ushaka kwitwikira nawe ashaka gutwika hari igihe ushaka kwitwikira ushaka gutwika uzamukiye ku wundi muntu mugenzi wawe ariko nawe nibyo gutwika wahereye ngo ugiye kuvuga ngo icyamamare ngo cyaguteye inda wakoze ibitwiko byawe kandi bifite agaciro ukareka kuyitwerera undi kandi zarabuze aka kanya ibintu biriho muri uruganda turimo bamwe baririmba ngo rwabaye umwanda abandi bakaririmba ngo bimeze bite ibintu biriho nyine ni ibintu izagarazagara birakaze kuri uru rwanda noneho ibintu biri gucika cyane usanga umukobwa ari kwitwereza umuhungu ntamushaka ntaho bazahurira nashyi ariko we yashaka kumushyiraho nk'ibintu byinda kukunda nsabi tandukanya urukundo nkunda nsabi n'ibindi abakobwa bandi bikoze nese ubu naba ndahongaho nkavuga ngo nsabi yaneye inda kugira ngo ngere ku gatwiko mu mugezi aho muhurira wabimubeshye si yo mpamvu se babirinda baratwirinda ariko abantu baratandukanye hari igihe uri aho ngaho ukikundira umuntu icyamamare runaka ariko bitewe n'ikintu umukundiye noneho hari undi uba ushaka agatwiko ngo azamugire kuri mugenzi we amubeshyera agafata nk'umwanya agakora ikiganiro ari kumubeshyera avuga ngo yaranduye ngo yarwaye sida ngo yaransabye ngo ndamwima ngo yaneye inda n'ibyo bintu ntibyabaye kuri sabe sabuze ukuntu bamwandagaje ngo muri hoteli ngo baramufata ari abakobwa yazamuye ari abantu bivugwa ko nyine babaye hafi nyine babaye muri gahunda nuza sabe yabaye muri gahunda zabo kugira ngo zikunde zikemu ariko ukagenda nyine ukarenza ukajya kumusebya ngo ufate hiti ego hari abakobwa babigenza gutyo ariko ngewe ndagira ngo mbabwire mbakurire inzira agaho ku maso agaho konya mbakurira agaho ku nyungu iyo umuntu agiye kurwana n'undi yibambuye ikote urumva arateka nze mukurira agaho ku nyungu cyane niko wabivuga ngewe ndagira ngo mbabwize ukuri si ugukubita umuntu ukamukuraho uruhura si byo bisobanuye mu magambo y'ikinyarwanda ubundi bishatse kuvuga ko ari ugushyira ibintu ku mugaragaro ukabyambura isura iyo byihishanye ukabishyira hanze niyo mpamvu bavuga niyo mpamvu bavuga gutyo oke twagiye ariko ubundi kuva twatangira nta muntu uramenya sitori yawe n'imwe bashobora kuba bavuga wenda sitori zawe urazimana oya rekera aho ngaho wivuga ngo sitori yanjye ni imwe ngo ndazimana si ukuzimana arike rero umuntu aba yabateguriye akavuga ati reka mbategurire neza iyi sitori yanjye nyishyire ahagaragara duhaga sitori gatoya kameze fureshi kuko twamaze kuva muri vayibu zo kuba twakubaza sitori y'ubuzima bwose kuva wabaho agasitori rero kabaho karahari cyane reka dusitara abari twinshi ariko reka mbere kuri aka ngaka kuko harimo n'inama nyinshi hari igihe narinda aho ngaho niyicare mu rugo fone ihita isona mbona ni mugenzi wanjye washatse nk'inshuro eshanu ariko njye aribwo mbibonye noneho ndayifata nditaba ati bimeze bite ni byiza nsanga mu rugo ngo unsure ngo ubwire ho gato nifitange umukobwa usanzwe kuko ndagenda ni wabo ndakomanga ba makaribu nageze muri saro ndicara nageze muri saro nicara narakomanze araza arafungura ko numva hagiyemo n'ibyumba humura njye ndacyakubwiye cyane cyane ndinjira no ati ni karibu mwicare ndicara nawe wicara uratimaze ndicara ati rero buri aho ngaho njye kukuzanira icyo kunywa hajya gutera akaguru kandi ni uko gutera akaguru ku kandi ni ukwicara nyine ugatuza hari ukuntu babivuga gutera akaribu we
Eh? Aga karigobe? Eh, nuko gutera karigobe Eh, utera karigobe muri salo ya. Dagarama ko mu mifariso. Dagarama. Nagarama re hari igihugera nko ku mushuti wawe umukire. Noneho iwanyu nani nebe mugira mwicara kugasambi mwicara kukarago. Noneho wabu profitiye munyu ukajya ku mushuti yawe y'umukire. Bavuga atahantu ngomba kwabyaza umusaruro. Nawe wagira muri ya foto ukicara ewa. Akaguru ku kandi. Ati bimeze neza nanjye nishyiramo akanyabugabo kugira atancishamo ijisho kwa kundi twishyiramo akanyabugabo ati umeze neza ati murakoze yicara iruhande rwanjye ntabwo se umusaza se agiye gukora iki gato gato mbona ari kunyegera ntabwo ati harahiye noneho nibuka ko hari inshuti yanjye yari yarambwiye ati muri iki gihe bishuga dadi bisigaye bikunda utwana duto ntabwo bigishaka ibimabuje ntabwo ati iki gisaza si ubukiri seriyera mbese watangiye kubyiyumva mute agatima karaje urabitekereza bitewe n'ukuntu namubonaga uwo musaza kiri kuvuga bumeze neza nkavuga ati murakoze nanjye nihagararaho noneho kiratangira ati nese ati twagukunze twagushimye njyewe nkagira ati wasanga mukobwa wabo ya presence kuri se ati mfite inshuti y'umukobwa harya ni umukobwa we wari wasuye nari namusuye nari ndi muri sitori nagiye hejuru umuhungu wari wakujyanye nawe ni umukobwa umukobwa mugenzi wanjye biganaga neza akagira inkuru igisaza ati rero nagukunze ati se ko bakwicaje hano kandi hari ahantu heza avuga se ati bashimye foto ye ikindi se foto ye ntayishimye ndi kureba amasaha ari gutera sinakubwira ngaho za firigo ziri hariya ndi kureba nabuze bagiye gushaka icyo kunywa ku muhanda firigo ziraho hari igihe firigo iba aho ngaho ariko nta kintu kirimo firigo zabo zibamo ubusa se kubera iki se wasanga byashizemo cyangwa biterwa n'icyo namubwiye dushaka babikamo amasaka gusa oya akenshi mu nzu z'ibipangu haba harimo nk'ibintu bijyanye n'inzoga ntabwo wabonamo nk'amafanta za oranje yego bitewe n'ikintu bafata njye namubwiye ko nishakira agafanta nyine bisanzwe kwa kwihagararaho yego ubwo si yagiye nawe igisaza gitangira kumfataho kikamfata fata cyarutangiye gifata no ku ibere ntabwo atashe bagenda kandi ngo uvuge ngo abasaza rero wabivuze ndibuka ngo abasaza ntabwo bajya batereta ntabwo bajya batereta sigaho uretse ko bihubuka bikava gufata gutya bikagufataho nyine nibyo nakubwiraga nibyatayere nibyo nakubwiraga uranga umusaza nyine ariko nyine yagendera muri uwo murongo ntabwo ari abasaza bose ntabwo ari bose ariko abumwe agatukisha bose iyo bagendera muri uwo murongo nyine ngo ntabwo ajya muri bya bindi bya detayi byo kuvuga byo guciririkanya cyangwa se byo kumvikana ubu niba yafashe kwita ko ngo abashaka kuzamura niko bimeze ntabwo ubeshye aba yafashwe mani umusaza wagira ngo noneho wagira ngo yabyanyweye n'ibintu by'urumogi ukabona nyine cyahiye amaso ntiyibuke ko wagiye kuvugisha umwana we ngo yari umufundi yaba afundise nibo baba bameze gutyo mbese sibo imicyango igwa mu maso oya ntabwo ari ukuvuga gutyo yego akazi ko yaba akora kose ariko afite izo ngeso mbi arabikura ntabwo wamubuza ariko ntabwo ari bose bongere batubabarire ntabwo ari bose ariko abumwe batukisha bose ntabwo twimakaze ni uko nyine igisaza gifata ku ibere gifata
navuga ati hoshi umfataho nasi umureka hako se mureke gute ariko nawe mbabarira n'unzamurira isukari mureke isukari zazamuka kanga y'umuntu wawe oya umbabara wishiramo ibyo ngibyo njyewe n'ubundi ngo se ngo wagiye kuruhukira handi se nduhukire hemze hano kariho mbona ari intebe ari muri sa wananiwe uko wari nuko nari nananiwe ariko nyine uwo yumvaga nananiwe kubwe kuko ubwo we yari yarangije kunanirwa kumara ari kuri izo karitsi hari hehe ni hari ya Nyamirambo wagiye gusura umukobwa mugenzi nagiye gusura nateze wowe noneho ati ngwina ariko atangiye muri iki gihe kuko nibwo ugeze muri Kigali oya ntabwo ari muri iki gihe yego ni gihe gishize noneho atangira gushyiramo imbaraga ngo ninjye kuruhuka ariko njyane mu cyumba yaturutsemo noneho ndavuga ati se noneho wagiye gusura umukobwa we ari mu nzu ari mu nzu cyangwa ntagategwa bari baguteze oya uwo mukobwa ntabwo yabinkora noneho ariko wowe wabimukora Ante oya tatero komeza twumva niba warabimukoze nabwo abimukora igisaza kintu ati se ko mfitemo miliyoni mire nawe yumvisha amafaranga tuvuga ati wayemerera umutima utera kabiri utera ako ngibuka ingaruka z'urubundo ndavuga ati amafaranga se miliyoni nyiteshe none se byari by'ukuri cyangwa byari urugambo gusa byari by'ukuri bisaza by'iki gihe biraheba ko babyishakira utwana dutoya gusa waba uri umutoya wari umutoya nari ndi mutoya nese fata umusaza w'imyaka 60 noneho umujyanye n'umwana w'imyaka 19 aba ndushye ingahe se aba mbyaye nuko waba arega wowe uri umugore yego ndabyumva ko ndi umugore imyaka 10 kuko umukobwa wese aba ari umugore umukobwa aba ari umugore oya ntabwo aba ari umugore 18 se aba ari umugore umukobwa wese ni umugore ariko umugore wese si umukobwa ninde wabikubwiye si ibyo bintu ariko wivuga gushyira inda bimbwa ibintu byose tuba tubizi nuko tutabishyira ahagaragara komeza wivugire sitoruve muri aje nyine umugabo arankurura ashyiramo imbaraga ndabwo se wavuye ashyiramo imbaraga noneho ikindi yashizemo wivuga gutyo nta kindi yashizemo reka inkuru uri kuyihutisha ngo yashizemo n'agacupa bikora ku ngo oya ariko mbanza hari yari yanywe kuko ntabwo wakora ibyo bintu wiyubashye cyangwa akaba ari karagiteri ziwe zimuranga oya hari igihe aba ari muri vayibu ziwe akajya ngo nawe muraza guhuza vayibu ubwo induru nyiha umunwa nakumbita urusaku rwose umva ndazamura sawundi umuntu muzima avugiriza undi nduru atayivuze biterwa n'icyo bagiye kugukora bro njye navuze ati ese iki gisaza kinyanduje sida kineye inda mbese ngatekereza byinshi umurwa aho navuye umuntu akubwira ngo nyendo uruhukire hariya ugatekereza ngo se ubwo yashakaga kunduhukira wivuga ko yari yavuye mu kazi ashaka kunduhukiraho n'undi baravuga ngo abahungu mwese muruhukira ku bakobwa yego iyo munani we muruhukira ku bakobwa ariko nanone hari ukuntu ngo abantu bafata amafaranga nyine akabagirira akamaro yo muri aka kazi ngo koko kugira ko umwuga w'uburayi wese ko wari uyakoko amafaranga ko bari barayaguhaye mu buryo bwiza iyo ufata amafaranga rekera aho ngaho fata amafaranga amafaranga y'uburaya ni nk'avuye kwa shitani ntiwamenya igihe yahiriye ntiwamenya nta nubwo yakuramo ikintu gifatika se wakoramo butike ukarangura ubuconco bya bintu byose ukarangura umunyu ukarangura isabune ukarangura wivuga gutyo sigaho ukarangura inzoga ukarangura byose ibyo bintu byose byagendera ndumva nawe ari uko nguko bimeze nari mubajije byose byagendera ntabwo byagendera rimwe ndabyumva ariko nyine niba uzi ko ufite amafaranga kandi aturutse ko witanze wowe ukitanga ari umubiri wawe wakoresheje ubwo uba wumva ayo mafaranga uri kuyarya utuje nase ko hari igihe ukoresha batayaguhaye ahari utuzuye tuzuyeho ibyo byakora reka nkubaze tugera hano ntabwo wakoresheje umubiri ya navuze gukoresha umubiri usambana mu busambanyi usambanya ariko bisaba kumvikana iyo mwumvikana basi ntukoreshe umubiri ariko mukumvikana nese mwakumvikana gute muri busambane utakoresheje umubiri si umubiri wawe uba uri gukoresha hari ubwo wacu abantu bakoresha buje we ntabwo wakoresha buje nyine wakwibigenza mu buryo bukeye oya byose nyine ni ukwiyandarika byose ni ukwiyandarika byose wo kubira rimwe byose bihuriye hamwe kuko njye umva ni amafaranga avuye mu busambanyi nk'avuye ikuzimu kera iwacu hari ukuntu bakoraga umuhanda abantu niba ari abazayigwa ngo babangiraga abakobwa ingata niko byari bimeze ngo ni naho buje zaturutse bakababangira ingata bakababangira ingata gute ubanyise ntabwo bigeze bakora umuhanda uri buriya buvuye bw'umutuku
Niko yavuze abagande se kwisura cyane ariko nabo yabeshye usanga abeshye abagande aba bari ibikara kwabona nyine na formine simbatutse wajya ngo nabakaraje wagira ngo nabakaraje ngo wamenye umukobwa n'umuhungu usanga umukobwa ni nk'umuhungu isura ni kwa kundi ariko ntabwo ari bose nyine ntabwo ari bose ariko 90% bose mpa isura se wababyaye n'umwe ntabwo waba byari umwe ariko mbanze ni ikirere cy'iwabo ni uko utiyitaho ni ubwoko se si wamenye ujya kuba uri igikara ntose ngiye ko ndi igikara ni uko utiyitaho oya igitondo ko nkaraba mu maso biterwa n'ubwoko cyangwa ikirere n'ubundi ikirere nicyo kikugira umukara kirabura ugasanga nyine wagira ngo natuvuta wisize abagande benshi usanga ariko bameze ariko wagira mu rwanda ugasanga harimo itandukaniro abakobwa b'abanyarwanda benshi ni inzobe mubajije abagabo ariko se wari inyuma yaba abagabo yaba abagore ariya ngo umuntu uvugishwa aba yakoze iki oya nari nakubwiye nyine umuntu uvugishwa aba yakoze iki ntacyo aba yakoze hari igihe nyine usanga yaba abagabo yaba abagore icyo ushaka kukubwira abagabo bo mu rwanda n'abagore n'abana bose nyine usanga bakeye bagerageza ntabwo baba bakeye bagerageza ku isura ndetse n'abandi ariko hazamo no gushya ntese wagerageza ku isura utakeye biyitaho cyane ukomeze sitori yawe buriya se wayisohojera sitori yanjye ntabwo nayisohoje amagambo yakubanye menshi gumbaza ibi n'ibi wagira ngo ndi ikinyamakuru ngo usobanukirwe orojinari numve uko byumva ni ukuri kubangikanya ibintu byinshi ubanza wumve inkuru ubundi n'abakumurikira nabo bashira amatsiko reka ntege amatwi ariko ntabwo byagwa wari ugeze aho umusaza yankuruye kuvugisha induru aho ukavugisha induru ni induru ukavuze induru nyine induru nayizamuye urusaku muri make akaruru ndazamura ati mune bari barangije baramfashe n'ubundi byari byabaye nabonaga igisaza cyandushije imbaraga noneho mugihe ndi kuvuza induru ati ngwino shaho avuga se nkoreshe za tekinike zanjye kuko kera hari ubwo twajyaga ku ishuri muri primeri bakavuga ati abashaka kwitoza karate nimuze hano tukavuga ati nanjye mwibonamo nyine noneho mwibonamo nkaza nkavuga ati nanjye ngomba kubijyamo aka gatwiko se ni agakiko bavuga ati eci nanjye nkahita nzamura ni nanjye nkahita mpanura noneho tukiga n'utuntu tw'utugeri tukajya tudukora ariko twisanzuye umusaza nawe amufashe kumbita agwa nk'ahariye ndangije ndamufata arankomeza mfata ukuboko arankomeza ndavuga ati iki gisaza ndagihongera hehera naragiye ndavuga ati za tekinike ngiye kuziga naramufashe ndamufata ndamukomeza mukomeje mbona nacyo kiramfashe kirankomeje mu nda kiramfata numva imbaraga zirashize ndavuga se iki gisaza ndagihongera hehera noneho hari ukuntu nagendaga mfite agashinge kakandi bita agashinge nagashyize hano mu mutwe ati umushinzi uramvuga ndamwereka aho ngiye hose mwakagendana aho ngubu abakobwa mugendana kompa urwembe umukobwa utagendana kompa urwembe urushinge ntabwo ari umukobwa ubu ntabwo urarwikiranye
ushobora kuba ruri mw'imbere ntabwo wamenya ahantu ruba rubitse ntabwo nagushonesha ubwo ba rubitse urushinge mu mutwe nawushizemo kuko nyine ugomba kugenda witeguye nabirudo kukujagaraza agufata ati kamba ni mbaye ukamukoma noneho umutima urambwira ati gakuye umwereke nahise ngakurayo gutya atari kundeba ajya kumfata kubite ndakumfata kubite umusaza abonye bikaze abonye nyine akabaza asaka kana agati kari kunjomba noneho ahita ndakuza asa nkugira gutya ari kwireba nyine uburyo amaraso ari kuza ku maboko ako kanya umukobwa we yahisaza mbona arakomaze nyine aho yari yagiye niba byari byamucyanze hari yabibuze byari yagiye gushaka ngo bari barabipanze oya ntabwo bari babipanze kuko ari inshuti yanjye kandi mwizera n'uburyo yageze ntabwo bari babipanze umukobwa we yadukubise amaso gisaza gita kiratitira kwa kundi nyine bisaza by'ibibose byigira ukuntu ngo waje se ngo none se ngo wabibonye utari wagiye gushaka kiravugishwa nyine ngo none se ngo urushinge ngo warabonye umukobwa se urushinge ruvuye hehe umukobwa nyine abonye ngo amubonye amukubise amaso avuga ngo duhagaze ku muryango w'icyumba ngo nese ngo papa ngo umukobwa wari umujyanye hehe ngo none se ngo ariko arise yitwa garise ngo nzakugenze gute ngo genda ngo ntabwo wasukuye ngo icyumba ngo ntabwo ngo biba bintu byandagaye hariya ngo iyo ugenda ukabikora wabikubiye ngo kikoza ngo uyu mukobwa mugenzi wawe ngo afite ubwenge ngo yari yemeye kumfasha ngo azabinkurireho gisaza gitumbagura gutyo nanjye ndaceceka ndicara gusa cyafashe gutya aho nakijombaga rwa rushinge cyahakomeye umujombe nk'akangahe nka gatanu aho ngaho niba ntibuka neza ni nk'ishuri cy'umwihariko ubwoba se cyangwa wari wabyitegura iyo ubundi iyo ufite ubwoba nta kintu utakora ariko kwitegura ni byiza yego n'abakobwa bagenzi bajye banyumva babyumve ubundi umukobwa aho ari hose agomba kuba afite ikintu kiri buze kumurinda wavuye ute rero kari agatwiko gusa imana igira amaboko naravuze ati n'abantu bakagira imitwe n'amaguru ngaho n'ikibuno bagira imitwe mbese yo gutekereza nuko naje nyine umukobwa ko kunywa yari yakazanye ubwo mfite ubwoba nyine ndi guhuha kwahagira noneho umukobwa ariko yari ameze nk'uwabimenye ariko kubera ko abakobwa ko twubaha abapapa bacu aramwihorera igisaza gihita cyinjira mu cyumba nanjye subira hariya ndicara agashinge ntabwo yakabonye nahise nkafata gutya mu ntoki ngashyiramo buhoro turi kuganira ari kumbwira ati nari nabibuze ati nakerewe iki n'iki ndavuga ati mpamvu ufashe mve muri uru rugo nakamweye nafite umutima ako kantu yari yanzaniye ndavuga ati se ntabwo uri bumerekeze nuko nyine mu kanya kaho aramerekeza duherukana gutyo inkuru yanjye isozwa gutyo mbese yarabimenye cyangwa ntabwo wabimubwiye uwo mukobwa se mbanza atarabimenye mbese ko ubivuze naza oya ubundi nari narabibyimbanye nuko ari umbwiye nyine mbivuze kugira ngo nduhuke n'abakobwa bagenzi banjye bumvireho mbere yo kujya ahantu ubanza ukekinga ati se ndabyitwaramo gute ndahagera gute nihagira ikiba ndabyifata mute njye urumva ko icyanabaye ari ako gashinge yego yesu ariko byari bitangaje byari bigoye ku buryo nageze aho ndira aho umwana arira nyina ntiyumve noneho usibye ko wagize imbaraga ukagira n'ubwenge ukagira n'ishishozi buriya abakobwa twongere tubaremo agatirana nani twongere tubarebeho ajya guterwa inda akenshi atari we umukobwa ajya guterwa inda akenshi atari we akenshi biramutungura akenshi ngo babashukisa ibintu nyine ibintu by'ibishuko bibageraho ibintu biryohereye harimo ubusupadipe amabiswi amandazi wagira ngo nimwe ariko niba akagushuka ukagira ngo nimwe n'ifarini n'ubundi nimwe bwe mubikora isukari ukagira ngo nimwe bwe mukora ibisheke ukagira ngo nimwe bwe mubitera buri kimwe cyose baba mushaka ibintu ngo biryohere bibaho ko umukobwa nyine bamushuka ngo yamaye fanta yamvangiyemo ngo akabukanga barabashuka sinavuga ngo nanjye siwanshuka ariko hari ababa basobanukiwe neza ariko hari n'umukobwa uba utafite uko ameze nyine ababyeyi be batamwitaho akavuga ati se dore nk'abakobwa benshi urabizi ko baba biga akeneye kontekisi akeneye amavuta akeneye umwenda wo kwambara akavuga ati ubu nabikura hehe yabona wigishuka dada nyine kiraje ati sisita mwihera amafaranga se akavuga ati he harahiye agahita atanga ibye n'ubundi bakamwihera amafaranga akigendera ni benshi bo batwara inda nanubu ndakibaza kandi nzakomeza nibaze igihe ntarabona igisubizo ni ukubera iki abakobwa muri ibicuruzwa cyangwa se babagura batugura impamvu babagura nyine ubundi umukobwa kumugura niwe uba wanabyiteye
Oya ntago ari cyo mubajije. Mhm. Ko batugura gute? Ndashaka igituma umukobwa bamushora amafaranga kugira ngo bamukoreshe nyine ibyo bumvika. Abagabo ariko ari bo bayamushora cyangwa abasore. Nyine nibyo ndi kubaza. Impamvu nyine erega bafite imari dahome. Abakobwa tugira imari dahome. Ariko ngo ni nk'ahantu bacukura uramunyu w'inuza burango bacukura Uganda. Uramunyu wabita uramunyu bahinka uramunyu bateka mu bishimbo babo batekaga mu bishimbo kera niba ari urukoka urukoka niko urubita mu kinyarwanda n'urukoka n'urukoka yego urukoka arabavuga ngo ni nkuru hamwe n'ahantu hava peteroli Uganda burango nabwo hajya hasaza nabwo hasaza burango namwe niko mumeze nkaho wagira imyaka 200 abagikora aya haba hakora ariko wibuke ko umugore hari igihe kigera gasaza Je govura niba ukuze ukagera mu gihe cyo cyuko batagutera inda ngo igufate uba wavuyemo washaje ahubwo abagabo nimwe bwe mutajya mu musaza ayayayayayaya kandi imyaka yagendika gukona aya ntabwo yakumaga uko wabumeze kose uri umuntu afite amashagaga ko bumagaye ntabwo uya uko umugabo wese ameze uko umuhungu wese ameze niba ageze imyaka 200 aba yashobora gutera inda ubyibuka raporo ngo ikomeze raporo aba ari inkazi komeze itambutse ubutumwa ariko umugore umutandukanye n'umugabo umugore umukobwa arakura akagize cy'ubwangavu akaba mukuru akazamuka agashaka umugabo ariko hari igihe kigera mu myaka za 50 agacura ibyo bitagucura urubyaro 45 niba ndi kwibuka neza oya biterwa n'imisembero umuntu afite hari n'uwacurira 50 ufite izacurira mu myaka ingahe ntabwo napfa kubimenya niyo ubugumba se uba wabaye ingumba se imisemburo yawe niyo ubugumba oya ntabwo ari iy'ubugumba ubimenye ute se kuko utari ngumba se ubundi iyo uzabyara ubu byiyumvamo buriya nyine hari igihe twishyira mu mashagaga ngo nzabyara abana 5 ngo nzabyara 2 ngo abahungu 2 ngo umukobwa umwe ibyo bimenye ute aho uba wikina uripima oya hari abakoresha tekinika yo ariko se araba kwipimara oya ntabwo bibaho ubundi biterwa n'ukuntu imana yaguhaye urwo rubyaro ntabwo wabura aho ngaho nk'uko ndi umukobwa gutya ngo ndipima ngo ndebe abana bo nzabyara hari igihe cyagera bigahinduka nkagura n'urubyaro kwanze aba babyeyi se babyara abana bakavukana ubumuga buriya bwa nyamweru ni nyamweru hari abavuka ari ba nyamweru kandi nyina ari igikara mama we ari igikara ariko akabyara nyina akazungu uraye babyatewe ni babyaturutse ku bundi bwoko nese niba nyirakuru wa nyirakuru zazaza byarakomeye hari igihe bituruka mu bwoko nese waba ufite siko utangiye gukoresha ubwenge buke oya ntabwo ari ukuvuga gutyo nyogokuru wa nyirakuru wa nyogokuru zazaza nyine ubwoko ndi gushaka kuvuga ko bugenda burondoka umwana akazahera kuri nyirakuru ubyara nyirakuru wa nyirakuru wa se noneho byarangiza nyine akakurayo ubwoko akabuzana pana gukurikiza ubwoko bwa se n'ubwanjye atarigeze kujya muri uwo muntu atarigeze kujya muri uwo muntu oya muri ayo moko yose wavuze za nyirakuruzazi na ba sekuruzazi hatarigeze kujyamo nyamweru n'umwe ariko nkawe nanjye siturireka oya wowe uri umuntu ngende igikara kijimye nkahura n'umukobwa noneho w'igikara cyane ako sabaho umukobwa w'igikara twabaho mane tugahura tugakora ibintu akavamo umwana ariko bivuge mugakora ibintu bikavamo umwana tugakora imibonano akavamo umwana w'umuzungu ngo ibyo bintu wabivuga he umwana w'umuzungu mwese nyamweru muri ibikara umwana w'ubumuga wavukanye ubumuga urabwa uruhu bibaho cyane nibyo nakubwiraga nyine hari igihe biterwa n'ubwoko nese wambwira ngo babyavuye he nese hari uba waraguciye inyuma inde hari uwo baba baraguciye inyuma akaza ngo n'aka kantu nako kabe mesaje ngo hari abantu nyine bahita ko batekereza vuba akagira ubwenge buke bigatuma ashwana n'umugabo wiwe cyangwa se bigatuma ashwana n'umugore wiwe mubaye mutarashwanye se ubizi ko ataguca inyuma kandi mubana neza mu mahoro mukabyara umwana usa gutyo wabyita ko byagenze gute ko byaturutse ariko icyo gihe ni umugabo wakahukana n'umugore wakahukana ninde wateza asaga si umugabora ubundi akenshi uwateza asaga ni umugabo kuko abenshi abagabo muba mwishyize hejuru nkuvuga ati njye ntacyo nakoze
kandi ari wowe mubi babishize hejuru bamwishize hejuru nese ko icyo ubu ushaka kubeshera umugore wawe nese akwishira hejuru gute utamwemereye no utamwemereye se gute hari mwebwe muzamura mosiyo zanyu mukahita muzamura amashagaga katubyite ngamashagaga mukamera mababa kandi mutayakwiye nze ngo kujya hejuru utabyemeye oya none mukamera mababa mutayakwiye nubundi nk'Imana ijya kureba ibiza reba uzagira amababa ikayamwima niko bavuga kureba izaguruka ikabyima ibizaguruka ikabyima amababa yego ikabyima amababa namwe rero Imana yabimye amababa mwari kuzaguruka yewe mukana yisimbukira nawe mukayirenga noneho rero umwe bwimubonye ikibazo kivutse mu rugo ati ni wowe madamu ati njye nacyo nakoze kandi ari wowe nyirabayazana wa byose ibyo bintu nabyo nibyo gusubira ari wowe wakoze imiti man ari wowe wakoze imiti ari wowe wazanye ibyo byose ngaho ni wowe uzana za nyirabayazana ari kukazamura amashagaga ngo madango niwe wabikoze ngo n'ubundi we uri mu bikinga babagoba man mujye mugabanya imvugonyaho ngaho reka ureke kutwibasira cyane kazufungira abadukurikiranye kuri Erike TV mukomeze mudukurikiranye Imana iwaho umugisha abadukurikirana umunsi ku munsi nyamuneka ibintu tuvuga ntabwo tuvuga kugira ngo duseke gusa harimo n'ubwenge aho atarimo ubwenge basi reka gukuramo ibishuko okay nandi kumwe n'umukobwa mwiza nandi kumwe na kwinyensegura original mujye kureba indirimbo ya Jeanne d'Arc uririmba gospel ahandi bye bye nawe basezera bye bye mwibuke gukora like abatarayikora subscribe na comment byose bikurikira munasharinge kandi turabakunda cyane tubahoza ku mutima bye bye.